Nahuye n'ibibazo, wowe ntabwo nakubwira ngo ubyumve. Byagenze gute? Reka rero mbanze nkubwire pe, nageze i Kigali mu mezi ya mbere pe ndahirwa pe, ariko mu mezi ya nyuma narahize kugera aho ubwo no kurya byabaye ikibazo. Si ubu. Ushatse kuvuga ngo nta kintu uzanye? Pe, nta kintu nzanye pe, cyakora nazanye akabiswi ko guha umwana pe, ni ukuri. Ngo iki? Oya. Ubu ndi umwana wo gushikisha biswi? Oya, ntabwo ari biswi. Umwaka wose umaze i Kigali, ukaza mu minsi mikuru nta kintu uzanye. Mbare. Mbare rimwe. Reka mbanze. Are nkubona hariya. Basi nyumva. Mbare rimwe nkubona nyumva hariya. Mbanze nkubwire ibibazo nahuye nabyo pe. Nageze i Kigali mbura akazi, muri aya mezi 4 ya nyuma ni akazi nabonye. Ahubwo ukuntu byagenze, ngewe no kurya byabaye ikibazo. Iyo ntabonaga umuntu njya kuvomera ngamo ibyo kurya, rwose najyaga na.